Umuhungu kandi ndakunda, ndi indatwa ntitwubarutsa, ndi umusumba uzira gusumbuzwa, nako urabizi ndi umusumba, ngo urabizi ndi umusumba. Ariko iyo wicara wirirwa umenda umendamenda ngo undaze amajoro, ngutere ngutekereze, mba nibaza nimba nta kimwaro bigutera kumwara. Umpamagara ngo umonge mbe uw'amajoro, iyo umpamagara nta kiruhuko, umpamagara ngo umonge unyirukaho byoroshya umuhigo. Ibyo bintera inkeke maze ngahorana amakenga yo gukengakenga. Ngahorana amakenga yo gukengakenga, nibaza igitera gutera ibitera umutima, nkaho nta kuryama. Erega ndi umuntu kandi ni papa w'umuntu ufite icyanya gifite amahumbi y'abantu. None ngo sinzi. Twembi, twembi turi umwe mwana. Twembi turi umwe mwana mwari, turi umwe kandi ushinga ushikame, turi umwe kandi wogere, turi umwe kandi ukwiye, turi umwe kandi wogezwe. Turi umwe. Ndi inzira ikwiye gukundwa kubera ibyo bintu, ndi ifunguro rigutunga kubera ibyo bintu. Maze nawe ukibaruka ubona gutujemo, ariko nkumbuze byaba akaga, maze ukangara imahanga. Ariko se, none ngo si, none ngo si, ndi mutima ituze, mutima maraba ahatse ubwiza, ndavuga wowe rwose mutima uhatse ubwiza, wowe sugi, usagambe, kandi wogere, rwose, rwose ni ukuri. Maze disi nkunda iyo undata undatira abandi, ati mutima nkunda nkundira abandi, ati mutima ubabajwe nkundira unkunde, maze ukanga ko nkuheza, ndi uwo mu cyanzu. Harya ngo ndi umushumba, ngo nkuzwe nubahwe, ariko wowe nibakugeho bakubwire ngo uce akabogi, maze wegere hasi, maze ntugere ku irembo, baguhoze mu bikari, ngo uhore ucunda ayo mata, ariko nawo ni umuco, utazabica abantu, utazacicikanya icica abantu, ukaba imahanga mu gitaramo iwabo bakagutabana, maze ukaba ubusa umutandi. Have sigaho batakurora mu mutwe, batakureba mu ntekerezo, maze bakakwita igicibwa, kandi wari umukobwa uzira amakemwa. None ngo sindi. Urabakwiye kandi urabaruta, urabasumba kandi uri intwari. Erega disi nuko batabimenya, erega twakuriye mu nda, amezi 9 yose dukurira mu rura rwawe, none ngo sinzi, harya ngo no, ngo sinzi, none ngo sinzi, none, ibya none reka tubivuge none, kandi n'iby'ejo tuzabibare ejo, ariko turi umwe, turi umwe da, turi umwe rwose, turi umwe kandi urakwiye, turi umwe none nawe, turi umwe njye nawe, waba umuhungu cyangwa umukobwa, turi umwe, tuzavamwo abari b'ejo b'iki gihe, bazubaka uru Rwanda ruzazira kumwara, maze imahanga baduhe amashyi, maze natwe iwacu twihe amashyi, tuvuge ngo turakwiye kandi turakomeye, twirinde kuba mwihasa umuntu. None ngo sinzi. Kandi disi ntuye mu cyanya cy'ubwatsi butoshye, rega nta murengwe, kandi ntuye no mu bukene, rega nta murengwe. Ndabizi uranyumva kandi unyumvana amatwi yombi, kandi unyumvana urukwiye. None nanjye reka nkwishimire kandi nkwihamire, maze none ngo umbwire ngo sinzi, sinzi, oya. Reka none, reka uteye ute, usa ute, uko uteye, ndavuga uko watojwe, uko so na nyoko bagutoje, mbabarire nturinshishemo. Ngaho se nawe mama, ngaho se nawe mutima utemba ituze, ugenda gake gake ngo natibangana, none ngo sinzi. Erega ntuye mu bukene nzira umurengwe, kandi ntuye no mu cyanya cy'ubwatsi butoshye nzira umurengwe. Si ubwa mbere mbivuze, mbisubiyemo, kandi unyumve, unyumvane yombi. Rwose mutima wanjye nkunda, nkundira unkunde, kandi unyumve ko mbabaza. Rwose ati ndi umuhungu uzira gukereza impanuro, mwene ruti rwinoza kunoza akazi. Ndi umushumba ushinguye, usumba abandi basumba, uzira gusumbuzwa. Erega ndabizi, harya ngo uri umwana w'umwari, ngaho se nawe mwana mwari, shinga mbere ujye juru. Erega nta mpamvu yo guharikwa ngo ube nyakamwe, none ngo sinzi. Ngaho wisange, wisange, ngaho wisange, wisange muri byose. Erega ibyo mvuga ma da ngo ute nawe mama rwose, ndabona ngo imeze nka ngo genda, kandi nkabona ma imeze nka mama wambyaye. None se da, aha, none se da, da wowe wumva ko ivuze iki se? Da, da, da imeze nka data. Ibyo biruzuzanya rwose, kandi ndavuga ukuri. Ukuri gukwiye kwanda, ukuri gukwiye kwanda muri uru Rwanda rwa gihanga. Ha, reka dufate ma duteranyeho na da, turabona ko bibyara mama, data. Erega cyo ute, ute, nkibaza usute, uteye ute, uvuga ute, watojwe ute? Ntabwo ndimo mvuga ubute, ndavuga uteye ute, ndavuga uko uteye, uko so na nyoko bagutoje. Ngaho utora umuco udacicikanya amatwa, ugasigarana inshwabari, ukisanga mu ndaro wasandaye, none ngo sinzi, ukisanga mu ndaro, maze ugacudika ubudacudika muri izo ndaro. Erega ndavuga uteye ute, uteye uko uteye, uteye uko usa, uteye ute, uteye ute, uteye uko usa. Urasabana rwose, usabane n'abisunzwe. Nawe rega uri nyampinga rwose, uzira kwamiriza ndetse ukazira n'inzamuruzo rwose, ukaba ubasumba simba isaro ryanjye rwose. Ndakwinginze ntundakarire, ngaho hora kandi uhore, uhore ku isonga, ariko wirinde gusonga, ndetse n'ubu umusongarere utisanga usogotse ugasogotwa. None ngo ute, ute rwose, ndavuga ibikwiye kandi ndavuga ibigukwiye, ndavuga ibyo ushaka kose. Ndakubwiye rwose wirinde gusongarara, utisanga wasogotswe maze ugasogotwa. Ngaho ibaze usogotswe, maze naragukundaga, naraguhozaga ku mutima, narakugize mwene mutima umwe, narakugize mwene uzumoze, none ngo urankotoje. Oya, ntunkotoze, kandi nanjye sinzagukotoza. Nzakomeza kukubera urumuri, nzakubera rwose inyenyeri, maze ya yindi ibonera, ya yindi iboneshereza hose, maze nawe aho uteye ikirenge, aho umutima wawe uri, haba mu mwijima cyangwa ukennye, rwose uzajya uvuga ati: "Uyu niwe wambereye itara rwose ry'urumuri, none nanjye reka mubere itabaza." Nazirinde ujya aho gutabaza, atazavuga ayo matabaza maze akayavuga nabi, kandi nari mari nisange. Rwose reka nkusange nawe wishime kandi wisanzure. None nanjye reka nkubwire ngo uri umutima utemba ituze, kandi mutima wanjye nkunda rwose, nkundira unkunde kandi unkundire abandi. Ati rwose mutima nkunda, nkundira unkundire abandi. Ati mutima wababajwe, nkundira unkunde, maze nawe ukanga ko nkuheza inyuma mu bikingi, maze ukaza wisanga, ugatera inenge zawe rwose, maze ukamwenyura, waseka ya seseko yawe igasesekaza amasaro, maze twese tugasara tugusanga. Reka twere gusara tujya indera, ahubwo dusare tugusanga, kuko wasaritse bamwe, ugasarika ugasayuka abandi ku mutima. Tubike kandi ntutubikire, uzaturinde kubikabika, tutazaba nka ya nkoko ibika ku manywa y'ihangu rwose. None ngo ute, ute uko uteye, uteye uko uteye, uteye uko nkunda rwose, nanjye ndagukunda. Sinize kukubabaza, sinize gutuma ayo marira yawe rwose, nsumura nzayaguhoza ayo mu buto bwawe. Uzaze uyatuze iwanjye, maze nanjye ngutuze mu byano byanjye, tuvuge ibikwiye kandi tuvuge ibikwiye kwanda. None ngo ute, ute uko uteye, uteye ute, uteye uko usa rwose, mutima wanjye nkundira unkunde. Ati mutima nkunda, nkundira unkunde. Ati mutima wababajwe, nkundira unkundire abandi rwose, wimbabaze kandi ntumbabate rwose. Uteye ute, ute uko uteye, ndavuga uko uteye mabusa, ndavuga uko uteye, ntabwo mvuga ubute. Ndabizi rwose ubwo bute ntiwabugira, kandi ntiwatereza no kuri izo mpanuro rwose. Ndi umuhungu mwene ruti rw'inoza kunoza akazi, kandi ndi umushumba ushinguye usumba abandi bashumba rwose. Ute, ute, komeza utere uko uteye, maze intambwe zawe ntizizasubire inyuma. Uzakomeze gutera, utereke ayo mato, uyatereke ku ruhimbi, maze bazavuge ko wa muco rwose wawutojwe, batazavuga ngo byari kugira ute. Oya. Sindivuze rwose, maze iryo ncenyetse rwose ndaricinjitse rwose, nawe urirebe maze ntirizagutera ikimwaro ngo rigutere gupfumwa. Oya rwose, reka nkubwire, uzareke abapfu bahamba abapfu babo, kandi uzareke ingendo y'undi iravuna, maze nawe uzahitemo iyawe. Rwose nubona nkubangamiye, uzafate inzira yawe wigendere, ariko uzirinde kugenda umogoje, kuko urwo nari naraguhaye narushyinguye mu mutima, maze nawe utazansiga ndi igishishungu. None gute, ute, ute? Ndavuga uko uteye mama shenge, ndavuga uko bagutoje, maze nanjye waraje uranoza. Nari narihebye, ndi mu marira menshi n'agahinda, nibaza aho nzagana, nibaza aho nzatemberera, ariko ngiye kubona amahirwe mbona uje usanga rwose. Nanjye ati: "Mutima wababajwe, mbonye wa wundi usumba, wa wundi ubaruta rwose." None ngute? Nk'uko nahereye mbivuga, ndi umusore kandi ndakunda, ndi indatwa ntitwubaruta, ndi umushumba uzira gusumbuswa. Rwose nawe uzaba umwari udasumbuswa, maze uzaze witurire iwanjye mu mutsima, kuko mpagufitiye ikibanza tutazigera tujya kugurira amabanza iyo mu bibanza rwose, tutazajya mu manza maze tukabanzabanza tukajya kwiyambaza ba sogokuruza ngo baze badutabare. Ariko none ngute, ute? None ngo ute, ute? Hoya, hoya, sinzi rwose, izo manza sinazibanza, kandi nawe ndabizi izo manza ntiwazibanza. Ibyo utekereza nibyo ntekereza bindimo, kandi nawe bikurimo. Tuzaba umwe kandi twogerane kandi dukwizanye urugwiro, turuhuze mu bavandimwe. None ngute, ute, ute? Rwose mutima wanjye, reka mvuge nshidikira ahangaha, nahejo rwose tuzasubira, ariko iby'ejo ngo bibara b'ejo. Reka ndikucurire ahangaha. Ndagukunda mutima wanjye rwose. None ngo ute?